amahoro irwejuru na ruhiza mu bikombe byose by'u Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari nk'urubyiruko twese twiyumvire abakecuru n'abasaza yawe nyiramubande we nyiramubande we yewe uziko ntari nzi ko uzi kudoda bigeze aha nibyo mbega mbabazi ndakwemeye pe ni ukuri ntabwo ahubwo nari nagera aho nifuza kuzagera haba hari imyenda nadodeye abantu bo muri korari yari myiza shawe ntiwabyumva yewe niyo warekeraho ibi birahagije ni ukuri uzi ko nabwiye abantu imyenda yanjye ndi kuyidodesha ku mukobwa bita Mbabazi wo mu nkambi ya Rwejuru bakankurwaho amenyo ngazanyicira ibitenge iyo ubwo nuko batarabona icyo umuntu yakoze bazashira bemere giye kuva twahunga kandi nkava mu gihugu cyacu ndetse nkanaba n'imfubyi nahise mbona nta bundi bushobozi niyigira imyuga ubudansi kudoda ni wakarabe ni ukuri ubu ngiye kuzajya nambara ishati iyo abantu bose muri santre ya Ruhiza bavuge bati habana yambaye neza ayiwe ariko bizatuma ni butike itera imbere nukuri kugaragara neza nukuri biranshimishije cyane kandi ndanyuzwe pe ariko haba reka ngende nduba amasaha agiye none se mbaba kara ko kuva mu gitondo nta mafaranga nacuruje kandi naraye papa akaba yajyanye kuyaranguza ibyo uraba ubisubije uzabizana ariko amafaranga yabonetse cyangwa urabisiga uzaze kuyafata shambege ukuntu nzi ko ndetse nta nihuta yemba nanga gutaha nijoro rwose ko ababyeyi mba numva bambonamo ikirara ndeka shaga ko rwose buriya animatera arankuze ninjya koza ikiganiro cyo guharura aka kayira kirambabaje sana abigira utese noneho jye wakubwira mu bantu banakinye kuri umupira sindimo ako buteye hejuru y'amabati bikamusekuye zamure se afata gihe asotse akabona akarengane umva ukuntu uri fake neza uzi kuri nta kigenda mani utavuze uwo muswa shambege ibintu utazi ubwo si yo muvuga bakamuhana urwango ari kuzangira rwarangira rute ariko sinabikora uwo mutipe ngeje azambona nkora igihano mu mwanya we nkandi uzamutwara iki se cyangwa wagize ngo njye mbegeti ndakira yoroshya mbegeti ubundi ntacyo nigira nduye munsi rwose nawe wiza nibyo kandi animateri uduhaye iki gihano ni uko azi ko ndi uwo mu nkambi mbege wikabye urumva se yavangura mu guhana akakureka wakushije ngo nuko uri kuba umuhambi koko iyo imvura iguye cyangwa izuba rikaba bigera kuri bose ntakora abantu umva yajya kwihorera ngo nuko uri impunzi ukadamarara ahubwo animateri uba yakumije nawe naje yarubiye ubwo amatungo ni ukuvuga ko aheruka kurya antengo karame nikora ndakumva mutwara aya matungo ko mbona nta bwatsi yigeze abona byaba bishatse kuvuga iki mu rugo rwanjye ubwatsi burahari ariko nari nazigaburira ahubwo nuko zabumaze reka nze nzongere ntiwumva zongere zijye zihage dore nari ndi kureba imyenda y'abahungu ngo bamudodema urabona itambereye rwose irakubereye nanjye nkibona ukuntu ishati byonyine ukuntu ikoranye ubuhanga byanejeje pe harya ngo ni ibirori nyabaki mushaka kujyamo haba nyine ni abahungu b'inshuti zanjye twiganye bo bashobora kwiga kaminuza nawe muri abo baziga kaminuza urimo se oya ahubwo barashaka ko nibaruhuka twazahura nk'abantu twiganye tukagira icyo dukora muri uyu murenge nizere ko muzahurira muri iyi santere yacu ya Ruhiza oya bifuje ko twazahurira mu mujyi soko urumva ko nanjye nagombaga gukora iyo bwabaga wabone ko nubwo ntakomeje kwiga kaminuza nanjye nkibayeho nk'abandi ibyo rwose nubwo iyi butike ari iyanyu ariko ngaragara nk'umucuruzi yego mwana wa ariko uzi koko bidoze neza koko sha bidoze neza harya ngo ninde wabikudodeye no mu Ruhiza batazi kudoda abantu bagisara natubwire rega ni mu nkambi ya Rwejuru bayindoze ngo ni bande ni mu nkambi
niba nabidoze nabi rwose nta kabuza nta nubwo yakubera uzi ukuntu umugabo umwe wo mu nkamba aherutse kunuka njye bariya bantu ntibanjyamo ariko gatsimba ubwo ibyo bihuriye no kudoda koko n'iyo myenda yisubizo yaho none se papa uvuga ko abo mu nkambi bose batakujyamo wagututse bose bari bamutumye si ibyo se wenda bari bamutumye ubu se wa mugabo wakwambuye mukazengurukana mu nkiko yari uwo mu nkambi mumbwirire mwana we uzi ko nabuze nayo kumwishyura akabinkopa imana izamuha umugisha ariko ibyo bintu ntacyo byihishe inyuma none se mbaba karame wowe ibyo bintu mbwiye urumva nagushyigikira ariko wanyumva pe wowe urajya gukopa imyenda wadoze ku muntu wo hanze y'inkambi icyo cyizere kiva he ariko rero ni umuhungu witwa abantu kandi mbona ari umuhungu utanyambura aramaze ubu se nari kwigarura kandi ari umukire ahubwo ari kubifata ate kuki se utabanje kungisha inama nkanjye nikore mukure nabonaga nta kibazo kirimo pe abantu b'indahura baje none se ko nagezeyo akambwira ngo narayabona kandi nanjye mbona nta kubeshya kurimo ndakwiyana njye soronga nanga umuntu mubwira ntanyuma ndabizi kandi biri mu nshingano zawe ndabizi pe njye nshaka kujya kugarura iriya myenda yumva neza izina ryawe narikunze cyane rwose oh minyoni nta kazina keza vurema ntabwo ari cyane oya sha bise ko bakwise kiduhe barikuye kiduhe se kiduhe ni akabyiniro banyita ku kazi urumva ari ribi oya nanjye numva nziga gutwara imodoka n'indangiza nta kibazo rwose ariko rero abantu bakunda kunyita tonto iyo bashaka kunyubaha bakavuga tonto kiduhe ahubwo se bahita bakwigisha gutwara iyi ngiyi itwara imwe sinayishoborera pe oya sha urabona bikomeye se urabona degisiyo yoroshye kandi no gushyiramo vitesi rwose ntabwo bikomeye nawe yikamira kuvuna oya da umuntu uzana inkwi ku kigo cyacu no mu nkambi buri munsi oya sha ntuvunika pe ariko sha umenye ubona uri mu isi sha uzi ukuntu uteye neza ni ukuri pe mu kiruhuko nibwo mba ndi mwiza cyane uvugije ukuri shyiraho imisatsi reka sha ariko nzaba mwiza ndangije kwiga nubwo mbona ndimo gutsinda oh la la ahubwo se sha wajya uza ngo bakudi square burya se buriya nanjye nizeho karahava cyangwa sha twanyuranye mu rugo ukamenya sibyo igarura amajwi y'amahoro izi mpuye kiduha agirira minyoni se ayo masomo ya nimugoroba ni shyashya Gatsimbanye ntashaka ko umuhungu we Habana yambara imyenda yadodesheje mu nkambi Soronga nawe mu nkambi ntiyizeye abo hanze yayo ibi bizacura iki ubutaha ntuzacikwe n'igice cya kabiri cya Nyiramubanda nk'urubyiruko twese twiyumvire abakecuru n'abasaza